reka ngusuhuze na kwifuriza igica munsi kiza cyane wakoze komeza gushira urushinyerwa kuri Energy Radio ni kigano gifunze kiswahili kiba buri wa gatatu samane kugera saa 9 asene no muri kumwe hanyuma nizere ko umeze neza cyane abadukurikiye muri muci bijye bitandukanye yaba hanze y'igihugu butwumva kuri Tunin n'abatwumva kuri wa eshatu akadomo energy akadomo ruhanawa abatwumva ku mirongo yacu yose ya FM yaba 93 mu mujyi wa Kigali iburasirazuba ndetse no mu majyepfo abatwumva ku 8 mu ntara y'amajyaruguru ndetse n'abatwumva ku 174 n'ibice bitatu bari mu ntara y'uburengerazuba namwe ndabifuriza igicamunsi kiza cyane ngiritwa Uwera Asila yini Energy Radio samunane zimaze kurenga ibata 32 nizere ko umeze neza cyane hanyuma twiga byinshi bitandukanye uyu munsi twahisemo ko tribuze kuza kwiga inyungura magambo zigiye zitandukanye ijambo ryose tuvuga abari inyungura magambo ari ijambo dushobora kuvuga ritarimo kumvikana ariko riba rifite ubusobanuro bwaryo niyo mpamvu uyu munsi ari byo nahisemo ko turibuze kuza kwiga none hanyuma nizere ko umeze neza cyane inyungura magambo turibuze kuza kwiga uyu munsi turahera ku ijambo ryiri bavuga kutongoza rero ni nko gutereta kutongoza no gutereta neno hili lililopewa kipaumbele ya mapenzi kati ya mwanaume na mwanamke lakini watu wengi hawafahamu kuwa neno kutongoza linaweza na likatumiwa katika mazingira mengine au unaweza ukalitumia mtu kumshawishi akubaliane na ombi lako bishatse kuvuga ikire kutongoza gutereta abantu benshi bafata nkaho umusore arimo gutereta ari umusore arimo gutereta umukobwa gatereta umusore niko bifata ari mu rukundo bafata guteta nkari mu rukundo nta nubwo gutereta ntago yikoreshwa mu rukundo gusa ushora gutereta umuntu hari ikintu umushakaho ikintu runaka ushaka yuko ari buguhereze cyangwa se hari ikintu wo umukeneyeho ukaba wamutereta nicyo bishatse kuvuga kutongoza aya magambo yose mvuze hano mu Giswahili niyo asobanura mu Kinyarwanda unaweza ukamtia mtu kumshawishi ushobora gutereta nk'umuntu ushaka kugira ngo ari ikintu runaka wowe umushakaho ugabeka ngombwa ko umutereta ntago gutereta rikoreshwa mu gutereta umukobwa cyangwa se umushakaho urukundo cyangwa se gutereta umuhungu ushakaho urukundo no gutereta ushaka gutereta umuntu hari kintu runaka umushakaho hanyuma reka kutongoza no gutereta mu Giswahili mu Kinyarwanda hanyuma hari urugero na gutegure hano Juma anapenda kutongoza sana wasichana wengi ili wawe wapenzi wake Juma anapenda kutongoza sana wasichana wengi ili wawe wapenzi wake. Juma urambabara ko nkoresha urugero rw'irizira. Juma akunda gutereta abakobwa cyane kugira ngo bose babe abakunzi be. Akunda gutereta. Juma anapenda kutongoza sana. Kutongoza no gutereta. Anapenda kutongoza sana akunda gutereta cyane abakobwa yifuza ko bose baba abakunzi biwe urwo ni urugero rwa mbere wenda bijyanye no gutereta mu rukundo utereta umuntu umushakaho urukundo ariko ntago rikoreshwa mu rukundo gusa utereta umuntu hari ikindi kintu runaka umushaka ushaka kumutereta wenda hari amafaranga runaka umushakaho cyangwa se ukamutereta hari yindi serivisi yindi wowe umukeneyeho byose no gutereta ntago batereta mu rukundo gusa urugero rwa kabiri utatongoza kila msichana mpaka lini uzatereta buri mukobwa kugeza ryari kila msichana buri kila siku aka kajambo kila siku buri munsi kila siku buri munsi kila ni buri niho bagakoresha kila msichana chukua kila kitu chako chote fata buri kintu cyawe icyari cyo cyose kiri hano ugende chukua kila kitu buri kintu cyawe icyari cyo cyose niyo mpamvu twavuze hano utatongoza kila msichana mpaka lini uzatereta buri mukobwa kugeza ryari kutongoza no gutereta urundi rugero rutajyanye no gutereta umuntu umushakaho urukundo ushaka kuvuga nili mtongoza mfanyakazi wangu ili kurudi kazini
nilimtongoza mfanyakazi wangu ili kurudi kazini na terese umukozi wanje kugira ngo agaruke mu kazi ashako ari mu kazi kakunjiza amafaranga cyangwa ashako ari umukozi wo mu rugo ashako gufata gahunda yo kugenda gwo utabitegugwa ari ukimukeneye bikaba ngombwa uri bumuterete kugira ngo agaruke mu rugo yongera gukara umukozi wawe cyangwa se agaruke muri kampani yawe yongera mu mukozi wawe bitewe nuko yagiye utabigizemo iki uruhare bikangombwa kuri bu muterete kugira ngo agaruke ashobora no kugenda abigizemo uruhare ariko umutima ukaza kugaruka ukamutereta kugira ngo agaruke mu kazi yagisha ngo kutongoza nuko nguko risobanura no gutereta hanyuma tujye kurinda ijambo ryitwa tetesi Tetesi ni taarifa ambazo hazijathibitishwa. Tetesi ni nk'inkuru runaka uba wumvise ariko ntago yari yabagihamya neza iracyari guhihwiswa. Ni inkuru imo guhihwiswa. None mu Giswahili ashaka kukubya ati nimesikia tetesi wenda ni nk'ibintu birimo guhihwiswa na makuru ya nyayo nge mbifiteho. Urugero twatanga hano. Tetesi nimekuambia hivi ni taarifa ambazo hazijathibitishwa ni inkuru runaka ziba zitaraba mpamo ntago ziraba hanze rigo wihwiswa ariko ntago zari zaba inkuru za nyazo. Hano twavuga urugero nilisikia tetesi kuwa Johnny aliondoka na pesa zote kazini. Numvishe ibintu biri guhwihwiswa ko ni inkuru guhwihwiswa ko ntiraba mpamo. Numvise inkuru guhwiswa yuko mu kazi atwaye n'amafaranga yose. Urwo ni urugero rwa mbere. Hanyuma urugero rwa kabiri ushobora kuvuga nilisikia tetesi kuwa Maria alinaso akimsaliti mume wake. Tetesi kuwa dikumva numvise inkuru ziri guhwiswa yuko Maria yafashwe n'umugabo we arimo kumuca inyuma. Kumsaliti ni kukuwa na mtu mwingine katika kimapenzi kuliko yeye. Ni ukuba uri mu rukundo n'undi muntu utari uwo nguwo muri kumwe. Ubwo iyo uciye inyuma uwo muri kumwe uwo mukunzi wawe cyangwa se umugabo wawe yewe n'umugore wawe uba umuciye inyuma ku wundi utari we. Ubwo bishatse kuvuga yuko hano ni kumsaliti. Umenisaliti muda mrefu. Kusaliti ni kumuca inyuma. Waciye inyuma igihe kirekire. Umenisaliti muda mrefu. Umenisaliti muda mrefu lakini nimechoka. Waciye inyuma igihe kirekire. Ariko noneho ubu ndananiwe. Lakini nimechoka. Kumsaliti mtu. Ubwo no guca umuntu no kumuca inyuma. Guca inyuma umukunzi wawe, guca inyuma umugabo wawe cyangwa se umugore wawe. Irindi jambo rindi ni kuoga. Kuoga linatumiwa pale unapojiandaa kusafisha mwili mzima. Ni kuoga ni ukoga umubiri wose. Iyo ubwiye umwana ati nenda kaoge mwili mzima. Kuoga ni ukoga, genda woge umubiri wose. Yuvuze mwili mzima ubushatse kuvuga yuko ari bwoje umubiri wose. Nisubiri nioge nije twende. Hari ukoga no gukaraba. Uyu karabye arabeshwa je babyitiranya koga no koga umubiri, gukaraba no kwaga no koga no gukaraba bimwe mu bice by'umubiri. Ushobora gukaraba ibirenge cyangwa gukaraba amaboko cyangwa gukaraba mu maso.
bitewe naho uri mu gukaraba bimwe mu bice by'umubiri ariko ntago bawoze ubukarabye ariko iyo woze uba woze umubiri wose linatumiwa pale ambapo unikujianda ili kusafisha mwili mzima nisubiri nioge ili twende negereza noge nze tugende cyangwa umuntu akagwamagara kuri telefone mufitanye gahunda runaka yani uko wapi uri hehe ugatumbwira ninamaliza kuoga acha nijiandae ninamaliza kuoga maze koga kuoga nukoga nono irindi jambo upendo ni kitendo cha kuonyesha mapenzi ni igikorwa kigaragaza iki urukundo yani nina upendo na wewe ni kitendo cha kuonyesha mapenzi nina upendo na wewe upendo ni nurukundo ruba ruri hagati y'umuntu nundi chakwaresho tiawe nina upendo na wewe mfitanye urukundo nawe niko ndani ya kimapenzi urukundo hari urukundo wawe ufite uyu muntu rwanyarwo rw'ubushuti hari urukundo rusanzwe kandi urukundo rwo kubana pako na upendo wa kimapenzi yani mnajiandaa kuwa mke na mume nakupenda iyo uvuze nakupenda bibi mwese murabizi cyose kuvuga yuko ndagukunda nina upendo na wewe mfitanye urukundo nawe hagati yanjye nawe harimo urukundo n'urukundo ruri hagati y'umuntu n'undi upendo kitendo cha kuonyesha mapenzi neno lingine hapa tunakuja na mama wa kambo. Mama wa kambo hapa ni mama yupi? Ukisikia neno mama wa kambo, unasikia nini? Wanataka kumaanisha nini wakisema mama wa kambo? Mama wa kambo bishatse kuvuga iki? Ni ikigano jifunze Kiswahili ukomeje gutega matwi yini Energy Radio kibaburi wa gatatu asila niyo muri kumwe. Turimo kwiga inyungura magambo. Ara magambo apa byo tuvuga twese abara magambo ariko ijambo kurindi rafite iki ubusobanuro buri jambo rafite icyo risobanuye buri jambo rifite icyo risobanuye kimwe nuko hari inyungura magambo inyungura magambo z'amasano ari inyungura magambo zo mu nkiko inyungura magambo zo mu iduka runaka yare tumeingia tena darasani kama kawaida ni kipindi jukile tukonje turagarutse na noni mchigano jifunze Kiswahili kwa tujiza kujambo mama wakambo ni mtu yupi ni mzazi ambaye asiye kuza uyo mzazi huo anayeishi na baba yako mama wakambo no mubyeyi utakubyara no mubyeyi tari mama wawe wakubyaye ubana na papa wawe ubwo mu Kinyarwanda amaze kubyumva ko ari mukazo cyangwa si mukadata yuvuze mama wa kwambo sio mtu mzuri mukadata ntabwo ari umuntu mwiza habe na gatoya huyu ni mama wa kambo ubwo ni mama wawe ubwo amaze kubyumva ni umugore ubana na papa wawe ariko utari mama wawe nibyo twita muka data yani mama wa kambo wako yani mama wa kambo sio mtu mzuri hata kidogo
bamuka data ntago ari beza habe na gatoya. Mama wa Kambo, mimi naishi na mama wa Kambo. Mimi ninaishi na mama wa Kambo nyumbani. Njewe mbana na muka data murugo. Mbana na muka data murugo. Hilo neno lingine la mama wa Kambo. Tunakuja hapa na neno lingine lasema hivi. Shahidi. Shahidi, huyu ni mtu yupi? Shahidi ni mtu yupi? Shahidi ni mtu anayeitwa mahakamani kwa sababu ndiye aliyekuwa yupo tendo likifanyika akishuhudia mwanzo hadi mwisho. Shahidi numutanga buhamya ku kibazo runaka cyangwa kuri kesi runaka aba hari ikibazo cyabaye. Uri kumva yuko wenda nimba waraho yaye umuntu amafuraguje umuntu amafaranga akaba atakwishyura ayihakana ko boyamuhaye, ubwo byasaba ko ubufite abatanga buhamya boyamuhaye bahari cyangwa bahari neza cyangwa se bari babizi. We niwe shahidi. Shahidi no mutanga buhamya ubuhari ku kintu cyatangiye kugeza ubwo gize gute kugeza kunyusurizo yacyo. We niwe mwita shahidi. Cyangwa se ushobora kugira abatanga buhamya mu rubanza runaka bazazo cyawe uko giteye uburyo cyatangiye ukaba urimo kuburana n'umuntu runaka, ubwo niba ufite abatanga buhamya bakaba hari baje kwemeza neza icyo kintu nimba koko ari cyanyacyo. Abo ni batanga buhamya. Nina wa shahidi, mfite abatanga buhamya. Nina shahidi wangu, mfite umutanga buhamya wanje. Ubwo urimo kuburana n'umuntu ku kintu runaka muri kuburanaho, ariko nanone hari abatanga buhamya icyo kintu bakiziho, bazi imvano yacyo, aho cyaturutse kugira ngo icyo kibazo mufitanye n'uwo muntu runaka kibe cyagera mu rukiko. Uwo niyo twita shahidi. Wa shahidi, abo bantu ni abatanga buhamya, baba bazi ikibazo, intangiriro y'icyo kibazo n'inyusirizo y'icyo kibazo ufitanye n'undi. Wa shahidi. Ubwo rero nimba uzakirana ikibazo n'umuntu ufite abatanga buhamya, usha no gutuga kubitamo kugira ngo ubuyemere kuri abo bantu bereke ku kazi, ugatubye ati mimi ni na wa shahidi. Mimi na wa shahidi mfite abatanga buhamya. Mfite abatanga buhamya. Hanyuma tukaza n'indi jambo hano akaba ari ryo rya nyuma muyone nabateguriye, mapurende cyangwa se mapurenda. Mapurende cyangwa mapurenda. Mapurenda ni iki rero? Ni nyota ambayo huvishwa askari begani, hupandishwa daraja. Ni nyota ambayo huvishwa askari begani, kupandishwa daraja. Urukumva mapurende ni ya mapete, ya mapete bongera basirikare kuba yazamuwe mu ntera. Ni nyota cyangwa se ni nk'inyenyeri bambika basirikare bazamuwe mu ntera runaka, niyo twita mapurende. Yanamevishwa mapurende cyangwa se amepandishwa daraja. Umuntu ashaka kuvuga ati amepandishwa daraja mu gisirikare, amepandishwa tumenya ko hari ipete runaka yambitswe cyangwa se hari inyenyeri runaka yongereweho. Ni nishani inayoonyesha kazi anayo askari mara kwa mara akivishwa, akivikwa begani, kama pambo ama kama nyota ya kuonyesha cheo ya wadifu wake upya. Ni nk'inyenyeri nshyashya aba yambitswe cyangwa se igarade rinda aba yambitswe kuryo yarafite ubwo aba yazamuwe mu ntera. Iyo zamuwe mu ntera hari pete rindi riba ryongereho aya mapete aba ari ku rutugu, niyo twita mapurende cyangwa se mapurenda. Reka mbashimire cyane. Hanyuma ubutumwa agiye mutwohereza kuri Facebook bamwita Sami Kibangu, reka tugushimire, wakoze cyane. Wanamwita Makenzi kama kaweda, ni mvulana wendo Makenzi, ningali hapa kabla ya wilaya Lulindo tarafa ya Bushoki kijiji cha Tawa. Sasa nahitaji unifafanulie maneno haya magumu. Oh, kijaluba. Kijaluba sijue ni maana yake, sijue kijaluba. Nagunzugu sana bwa kijaluba. Hari irindi jambo wambwiye hano ara magambo aduhaye dugusobanure. Muheshimiwa, muheshimiwa abani nyakubahwa. Nyakubahwa, muheshimiwa. Muheshimiwa abari nyakubahwa.
nyakubahwa cyangwa se ni nyakubahwa mweshimiwa. Huyu ni mweshimiwa, uyu ni nyakubahwa arubashwe. Uyu muntu yubashwe abari nyakubahwa. Nibyo twita muheshimiwa. Muheshimiwa. Hanyuma ubwo muheshimiwa urishiraho bitewe ni Petero naka cyangwa se bitewe n'uburyo umufata nimba ari uhitegezo kuri wowe ushaka kuvuga ni muheshimiwa. Muheshimiwa. Bite n'icyubahiro afite cyangwa se wowe icyumuha nibwo icyo gihe uvuga ko ari muheshimiwa. Iyo uvuze mtazamaji ni abantu bari kureba ikintu runaka, watu ambao wameshuhudia. Kushuhudia ni nko gushungera ikintu runaka cyaba cyangwa se ikintu runaka barimo kureba, awe ni watazamaji wa mpira, abantu bari kureba umpira. Kimwe watazamaji na wasikilizaji, hari abarimo kureba ndetse n'abarimo kumva. Wasikilizaji ni abantu barimo kumva umupira. Wapendwa, kuko urabona ko yituvuze wapendwa wasikilizaji, bakunzi mudukurikiye murimo kutwumva, awo ndiyo wasikilizaji, wanasikia kitu fulani cyangwa se msikilizaji umuntu wumvise ikintu runaka cyangwa se bateze amatwi ikintu runaka cyangwa se ijambo runaka, awo ndiyo wasikilizaji. Ata watendaji na mtendaji ni umuntu ukora ikintu runaka. Mtu huyu ndo ametenda kitu hiki, amekitenda, ni ukora iki kintu, yagikoze, ari ikintu runaka wakoze. Wowe ni wowe mtendaji, wakoze ikintu runaka, ndiye mtendaji. Asante sana kwa ujumbe wako. Kubwimana tene katugushimire cyinzi usingizwe Olivier wakoze. Asense unyamagabe turagushimiye. Gaturika itangisha ka protogene bamwita Kembo ndetse na Bugingo Vedaste nzayituriki Olivier amweseka mbashimire cyane mwakoze. Umusozo wacu n'uyu nguyu tuzongera gusubira kwa gatatu gitaha mu kigarano gifunze Kiswahili, nabwo tuzongera twige byinshi bitwongera ubumenyi bitwungura n'ubwenge. Siko bimeze. Hanyuma nizere ko umeze neza cyane. Igicamusi kiza kuri Simani barinde.